Dawidi yajyaga ahoramo asenga, none kureye mu maso hawe unsubize mu mwuka wera. Haleluya. Kuko yahoraga ari mu byaha, yacumura akaza none agasenga isengesho, nuko agahora muri ibyo. Duhinduke kandi tuzinukwe ibyaha. Imana irahana, kandi iyo yakurakariye ihana yihanukiriye. Urugo rwa Eli, umukazana arabyaye umwana mwise Ikabodi. Haleluya. Abahungu be babiri bapfiriye umunsi cyarimwe. Eli arapfuye, n'abasigaye bazajya basabiriza. Amen. Bafite umuvumo wo gukenyuka. Ubwo se koko tuba dusigaye hehe? Reka twiyeze imbere y'Imana, kuko Imana iradukeneye. Imana ni urukundo, ariko yuhindutse nayo iragusanga ikakwitaho ikakugirira neza. Ariko umutima udahari, umutima udakijijwe, Imana irashaka umutima ukijijwe kandi neza. Dukomere Imana amashyi duha amavuta menshi, kandi bitagenze kwa kundi. Haleluya. Nta n'umuntu usopanya ibintu, bigenda neza, mugendera ku murongo, mubikora neza, muririmba neza, mukanyuze ko twari tugiye kwizamukira no mu ijuru. Haleluya. Ndabakiriye rero mu nzu y'Imana by'umwihariko. Ndabizi ko turi muri cya cyumweru cyo kwita ku gakiza. Agakiza karenga kukavuga, agakiza kakinjira mu mitima. Reka duhumirize dusenge. Amen. Kristo turagushimiye kubw'iki gitaramo wemeye ko tubamo. Ni igitaramo wadutumiyemo, rero hari byinshi waduteguriye biri buruhura imitima yacu. Hari byinshi waduteguriye kugira ngo abarwayi bakire. Hari byinshi waduteguriye kuko nta wundi wabasha kudutegurira igitaramo kimeze gutya, kikazana abahungu n'abakobwa imbere yawe. Nushimwe ko wabazanye kandi ko wabarinze. Tuguhaye icyubahiro kandi turagushimira kubw'imbaraga utwongereye zo kwizera Imana. Turakwakiriye mu ijambo ryawe. Nuganze nuvugane n'abakobwa bawe bari kuri iki gicaniro, buri wese umwuzuza umwuka wera. Ndasengera abaje bari vide mu mutima, imitima yabo niwongere uyizanzamure kuko urabishoboye. Data, duturije imbere yawe kugira ngo tuganirize. Nutubabarire intege zacu nkeya, ibyo twakoze bidakwiriye byose twabizanye ku gicaniro kugira ngo dutungane. Ndakwinginze Kristo, wowe uzuye imbabazi n'ubuntu bwinshi, reka bugaragare kuri iki gicaniro. Sengeye buri wese imbaraga, sengeye buri wese imbaraga, sengeye buri wese imbaraga, sengeye buri wese imbaraga. Basengeye guhezwa ku maso yabo ngo bakubone, basengeye amatwi yabo y'umwuka ngo afunguke bakumve. Abaruhijwe n'ubuzima, abafite imitwaro y'imibereho, nayo ndayikwikoreje muri iki gicaniro cy'uyu mugoroba kugira ngo baruhure. Ababyeyi bacu baturuhura mu kanya gato, arabadutera inkunga, ariko inkunga yawe ntacyo twayigereranya nacyo. Inkunga yawe utanga ntacyo twayigereranya nacyo. Urakomeye. Wageze kwa Obededomu mu kwezi kumwe umuhindurira amateka, kuko yari yakiriye isanduka y'isezerano. Mana, niko nsenze ngo isanduku y'isezerano waduhaye ntizaturemerere, ahubwo izatuzanira ubutunzi bw'umwuka n'ubw'umubiri, kuko byose birazana. Urakoze Kristo, tumukomere amashyi. Haleluya. Amen. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndumva turi ku ijambo ry'Imana, ritari rirerire cyane, ariko nanone
mu gutegeka ibyakozwe n'intumwa 5 murongo wa mbere. Ibyakozwe n'intumwa 5 murongo wa mbere. Haleluya. Tumaze iminsi twiga uburyo agakiza ni keza, iyo wakakiriye kaguhindurira ubuzima, kazana inyungu nyinshi. Inyungu nyinshi. Agakiza gafite inyungu twavuga bukira bugacya. Haleluya. Kuko abakakiriye bose bagiye bagira inyungu nyinshi. Turebeye kuri Aburahamu. Haleluya. Yabaye sogokuruza w'abizera. Haleluya. Mana we, agakiza kagira inyungu nyinshi. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana, Imana yanshize ku mutima, nshaka ko dusangira dusoza kuno kwezi kw'agakiza gakiza. Ni ijambo rivuga ngo Imana irahana. Haleluya. No kuvuga ngo ibyaha dukora byose bigira ingaruka. Bigira ingaruka. Niyo mpamvu tugomba kugira attention mu buzima tubanyemo n'Imana. Niba waremeye gukurikira Kristo, wikonja ngo mukanya gatoya wongera ushyuye umuntu umwe, mwemere mumukurikire, ntago azadukoza isoni. Dusome rero 5 murongo wa mbere. Haravuga ngo ibya Ananiya na Safira, ngo hariho umugabo witwaga Ananiya hamwe n'umugore we Safira agura isambu. 2, agabanya ku biguzi byayo, umugore nawe abizi, maze azana igice agishyira intumwa. Haleluya. Uyu mugore yafatanyije n'umugabo we gukora icyaha, ngo kuko bagabanyije ku biguzi abizi. Icyo ni ikintu twita kumenyera Imana. Kuko umenye ngo ni Imana yica, ni Imana ibeshaho. Haleluya. Sara ni wawe bivuze neza. Ana ngishira ikuzimu igakurayo, irica igakiza. Ndabasaba tuzamura uburyo dufatamo Imana, hantu umenya ngo Imana ntago ari mugenzi wanjye. Haleluya. Amen. Mu bigendanemo neza, uzi ko atari mugenzi wawe. Kuko umenye ngo ni mugenzi wawe, mwiganye ishuri rimwe, ushobora kumubwira uko ubishaka, ndetse wanamuriganya. Ariko gufata umugambi mukabihuza, umugore n'umugabo Ananiya na Safira bakabiganiraho. Amen. Twamenyereye Imana ku rwego rwo hejuru, ku buryo nta cyaha tutagitinyuka. Umugaragaro, usambana arasambana akavuga ngo nimba yo ndihana. Uwiba ariba akavuga ngo igihe kizagera Imana izangirira ubuntu mbivemo. Haleluya. 3, ngo Petero aramubaza ati Ananiya, niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera, ukisigariza igice cy'ibiguzi by'isambu? Haleluya. Ukisigariza. Urumva iki ni icyaha umuntu aba yagambiriye, ntago cyabatunguye. Muri Bibiliya hari abantu benshi bagiye babeshya ikinyoma cyiza kijya kibaho, ariko ntago bahanwe urupfu rwo gupfa ko kanya. Bo baguyeho bakiriganya, bahise bagwaho, kuko ni icyaha bagambiriye, baganiriyeho uko babigenza. Ikindi, nta nubwo bari babasabye ko bazana ibyo biguzi by'isambu, bari baje kwigaragaza. Hari ukuntu tujya tuza mu nzu y'Imana tukigaragaza, ariko umutima udahari, umutima udakijijwe. Imana irashaka umutima ukijijwe kandi neza. Gutanga ngo bakubone, kuko nibi twabyita ko bashaka gutanga, kuko abandi bari barimo gutanga. Yesu nashimwe. 4, ukifite ntiyari yawe, kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe, ubyigengaho. Niki gitumye wigira inama yo gukora utyo?
si abantu beshe ahubwo Imana niyo ubeshe. Haleluya. Amen. Ntuzajye uba wihereranye, icyaha uzajya ukora cyose kirenga umubyeyi wawe, kirenga inshuti yawe, ujye umenya ko icyo cyaha ugikoreye Imana. Tugira umutima utinya. Imana ni Imana ihana. Ari igihe ukora icyaha ikakwihorera inshuro ya mbere, inshuro ya kabiri, ariko ari igihe kuvaho. Kandi b'Imana yakuvuye kuvaho nabi. 5 ngo Ananiya byumvise atyo aragwa, umwuka urahera. Ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi. Ibaze noneho gupfa uzize isambu yawe nta n'uwagusabye ibiguzi. Nuko abasore barahaguruka baramukubira, baramujyana, baramuhamba. Hahise nk'amasaha 3 umugore we arinjira atazi uko byagenze. Petero aramubaza ati, mbwira, mbese ibi biguzi nibyo mwaguze isambu? Aramusubiza ati, ye nibyo. Haleluya. Petero aramubaza ati, niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'Umwami Imana? Dore ibirenge by'abamaze guhamba umugabo wawe bigeze mu muryango, nawe barakujyana. Yesu nashimwe. Amen. Uyu muryango turabona upfa ugashiraho. Hari igihe Imana igira uburakari ku bantu badahinduka, ku bantu bahora mu byaha bimwe, ku bantu bagambirira gukora icyaha. Kuko icyaha iyo wagisubiyemo 3, 4, 5 kigeraho kikaba karande gihinduka. Ariko mujye mumenya ko hari umujinya w'Imana. Hari igihe Imana yemera ko ubwo burakari ibukongeza ku bantu. Tujye dutekereza kuri urwo ruhande. Haleluya. Amen. Ibyo ukora byose mu buzima busanzwe nta mpamvu yo kuriganya Imana. Haleluya. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Noneho Zaburi 2:11 aravuga ngo mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe, muhinde imishyitsi. Yesu nashimwe. Amen. Bano bantu bakoreraga Imana, Ananiya na Safira, bari mu nzu y'Imana. Ndashaka twisuzume uburyo dukorera Imana. Ese uyu murimo tuwukora dutinya? Kuko burya umuntu utinya uramwubaha. Ngo dukorere Umwami dutinya, tumunezererewe kandi duhinda umushyitsi. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Niduhagarara muri iryo jambo ntago tuzakora amakosa menshi mu murimo w'Imana, kuko turayikorera dutinya, tunezerewe kandi duhinda umushyitsi. Witeka nashimwe. Amen. Umukozi w'Imana wundi rusanga muri Samweli. Haleluya. Reka nawe twihute turebe iryo jambo. 27 haravuga ngo umuhanuzi ahanurira Eli igihano kizamubaho. Yesu nashimwe. Eli yari umutambyi, ariko Imana ni nziza kubiduhaye iyi message, kuko turabona Ananiya na Safira nubwo bariganyije bajyanaga mu nzu y'Imana. Eli nanone nawe n'uwo mu nzu y'Imana. Yesu nashimwe. Uriya hari icyo Imana irimo kutwigisha. Eli yari umutambyi, arangije arangara ku bana be, kandi abo bana yabanaga nabo abatoza umurimo w'ubutambyi. Hanyuma bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, bakora ibyaha koko. Kuko hari naho ugera ugasanga ngo inyama iyo babaga barimo guteka inyama ngo bakubitagamo ibyuma, barajaburaga. Haleluya. Ngo hanyuma ibitambo by'Uwiteka babiteraga imigeri. Ibyo bazanye abantu bababaye, abantu ibyo bigomye bakazana mu nzu y'Imana ngo bigire umumaro, bo babikinagamo. Yesu nashimwe. Noneho reka dusome ngo umuhanuzi ahanurira Eli igihano kizamubaho.
ngo bukeye haza umuhanuzi w'Imana asanga Eli aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo mbese siniyeretse umuryango wa so bakiri muri Egiputa mu buretwa bw'inzu ya Farawo sinamutoranyije mu miryango yose y'Abisiraheli nkamugira umutambyi wanjye akajya ku gicaniro cyanjye koserezaho imibavu akajya yambara efodi imbere yanjye kandi sinahaye umuryango wa so ibitambo byose by'Abisiraheli byokejwe mu muriro. None 29 ngo none niki gituma mutera imigeri ibitambo n'amaturo nategetse kuntambira mu nzu yanjye ukubaha mwumbi icyaha Eli yakoze ukubaha abahungu bawe kubandutisha. Haleluya, amen. ukubaha abahungu bawe ukabandutisha. Ibaza umutambyi ahantu agera ho kubaha abana yabyaye akabarutisha Uwiteka, kuko abantu kenshi bajyaga baza bakaregera Eli ati abahungu bawe ntibimeze neza, ariko Eli ntabyiteho. Yesu nashimwe, ntabyiteho. Abana bajya mu byaha, Imana irababara ngo Abisiraheli batangira kwinuba. Iyo ukora ibyaha hari abantu bangamira, ntabwo bangamira Imana gusa. Haleluya, haleluya, amen. Iyo ukora ibyaha ntabwo bangamira Imana gusa, ahubwo bangamira n'umuryango wawe n'inshuti n'abakuri hafi. Mwari mwabona umuntu w'umuvandimwe w'umusinzi abaye ari umubyeyi aragenda agasinda imyenda akayikuramo ugasanga muramwiruka inyuma mumuteraho utwenda. Yesu nashimwe, haleluya. Eli yakoze icyaha cyo kurutisha abana b'Imana. Amen. Imana irahana. Muzi ibihano yamuhanye ibihano bikomeye byo gukenyuka. Haleluya. Eli yari afite abahungu babiri bapfiriye umunsi umwe. Yesu nashimwe. Ngo abahungu be babiri mu bihano yahanwe ngo bazapfira umunsi umwe. Hanyuma nta muntu wo muri uwo kwa Eli uzigera abaho, bose bazajya bakenyuka. N'usigaye, haleluya, yagombaga kujya ajya kwa Samweli akamukorera ndetse akamusaba ati wareka nanjye nkaza ngatamba ukama gafunsi k'ibyo kurya k'umutsima ndetse n'agafeza. Apani feza, yasabaga agafeza agasaba n'igitore cy'icyo kurya. Nari ndimo kuvuga ngo Imana irahana. Tube maso mu buryo dusenga, tube maso mu buryo bwo gukizwa. Imana irahana, ari igihe gushira ku karubandika guhana. Nubikora ujye umenya ngo harimo ingaruka, kuko no mu isi y'umuntu akoreye isi byanze bikuza ingaruka arazibona. Umwana wananiye iwawe birangira ari mageragere. Haleluya, amen. Umukobwa watwaye inda bamuca mu muryango. Yesu nashimwe, amen. Nedukizwe kandi duhinduke. Hero uyu nguyu yatumye isanduku y'Imana isohoka mu Bisiraheli, Abafilistiya barayinyaga. Haleluya, kuko Abafilistiya babamereye nabi, iyi sanduku yajyaga ibatabarika bavuganira, bigatuma batsinda abanzi babo. Iyi sanduku ni Imana. Imana yakuvuyeho abanzi bawe bakumira bunguri. Ndashaka duhindukirira Imana. Intambara zose ucamo ni wizirika ku Mana yo mu ijuru uzajya unesha kandi utsinde. Ariko kubera ibyaha by'abahungu ba Eli yabarutishije Imana, Abafilistiya baraje banyaga isanduku barayitwara. Itwawe n'abahungu ba Eli babiri. Bagezeyo nkuko yahanwe koko bazapfira umunsi umwe, baguye ku rugamba n'isanduku barayitwara. Hanyuma waje gutanga amakuru ageze kuri Eli aramubwira ati abahungu bapfuye, isanduku y'Imana bayitwaye. Haleluya. Ngo Eli aho yari yicaye ayitagwa hasi akubishoze.
ibyo ni ibihano by'ibyaha. Imana ntikunda ibyaha pe, duhabwa imbaraga zo gukizwa. Hanyuma umuhungu umwe wa Eli muri abo baguye ku rugamba, haleluya, bari batwaye isanduku. Yari afite umugore utwite. Yesu nashimwe. Umugore bamubwiye ngo sobukwa amaze gupfa, abagabo banyu bapfuye, haleluya. Ngo umugore yahise abyara ako kanya, ibise byaramufashe, abyara umwana amwita Ikabodi, bivuze ngo icyubahiro cy'Imana cyatuvuyeho. Icyubahiro cy'Imana kijya kiva ku bantu iyo bari mu byaha. Yesu nashimwe. Kandi iki cyubahiro nicyo kitujya imbere, ahataringaniye kikaharinganiza. Iki cyubahiro nicyo kizakugeza ahantu hakomeye. Iki cyubahiro nicyo gikingura inzugi zose zafunzwe. Haleluya. Umukazana wa Eli yarababaye. Umwana ati ni Ikabodi. Urumva ingaruka z'ibyaha zituma umwana yitwa izina ritazasibangana na n'ubu mateka riracyarimo. Haleluya. Gahunda ni ugukizwa. Gusenga ni byiza, buri kintu cyose ni cyiza mu nzu y'Imana, ariko twite ku mitima yacu, twite mu buzima bwacu bwa buri munsi, duhindukirire Kristo. Ubyina ariko agakiza karimo, usenga agakiza karimo, uririmba agakiza kuzuye. Tureke rya sengesho Dawidi yajyaga ahoramo asenga, none kure mu maso hawe unsubize mu mwuka wera, haleluya. Kuko yahoraga ari mu byaha, yacumura akaza none agasenga isengesho, nuko agahora muri ibyo. Duhinduke kandi tuzinukwe ibyaha. Imana irahana, kandi iyo yakurakariye ihana yihanukiriye. Urugo rwa Eli, umukazana arabyaye umwana mwise Ikabodi, haleluya. Abahungu be babiri bapfiriye umunsi icyarimwe. Eli arapfuye, n'abasigaye bazajya basabiriza. Amen. Bafite umuvumo wo gukenyuka. Ubwo se koko tuba dusigaye hehe? Reka twiyeze imbere y'Imana, kuko Imana iradukeneye. Imana ni urukundo, ariko yuhindutse nayo iragusanga ikakwitaho ikakugirira neza. Ibintu twamenyereye byo gufata agakiza uko twiboneye, reka duhinduke rwose. Amen. Erega ibintu byose si umunyenga, si Yesu azazazi. Kwa kundi duhora twibyinira nk'abarokore, twishimye tunezerewe, tugasirimba cyane, yo ukavuga ngo kweri, bamwe bakanatitira, haleluya. Ni byiza, ariko reka twirinde icyaha n'igisa nacyo. Yesu yanga ingeso mbi, kandi kuzivamo ni inyungu yawe, kuko nawe uba wigirira neza. Amen. Niba uri n'umukobwa ntabwo uzubaka urugo ngo rukunde, kuko iyo ngeso uzajyana muri urwo rugo uzarusohokamo cyangwa bazarugupepura. Icyaha kirakurikirana. Turareba abahungu ba Eli nibo bakoze icyaha, ariko icyaha kirangira noneho kigeze ku mwuzukuru. Amen. Amen. Ndasenga Imana ngo duhinduke rwose. Dusoza iki gihe cyo kwigisha ku gakiza, habeho impinduka no kumaramaza muri Kristo Yesu. Yesu twaramumenyereye cyane, niyo mpamvu atinda gukoresha abantu bamwe. Icyizere ni gike, arashaka abakoresha akababura, arashaka abaganiriza akababura. Haleluya. Kuko abantu bose bari muri shuguri, ariko ndashaka kubwira ngo shuguri zose waba urimo zidafite Yesu mu busa. Yes. Shuguri zose waba urimo zidafite Yesu, utamubwiye ngo njye imbere, zose ziba ari ubusa. Ubwo murashaka amagambo rero abaryohereye, oya,
ndababwira ijambo Imana yampaye. Imana yari impaye mu gitondo, n'ayandi magambo tuzayavuga, turacyafite igihe. Kwigisha ku munezero, kwigisha ku bisubizo, kwigisha ku iterambere bizaza, tuzabikora. Ariko reka tubanze twitunganye imbere y'Imana. Yonyine gusa nutahana akantu gato uvuga ngo iyi Mana ni Imana ihana kandi yihanukiriye. Kuko uyu muryango wa Ananiya na Safira uteye ubwoba. Kubona abantu bapfa umunsi umwe, nta n'amasaha ari hagati aho. Umugabo aguye aho, umugore araje aguye aho. Haleluya. Eli nawe abantu bose bamushizeho kubera uburangare. Bene data, turekera uburangare, kurangara. Hari ababyeyi iri jambo ry'Imana n'ukuri barangara noneho kubana, tukabarangaraho. Abana bakabibyigenge, bakavuga uko bashaka, bakagenda uko bashaka. Mu yandi magambo, nta discipline ikiba mu nzu y'Imana. Ushaka kureba umupagani, baguterekeye umupagani n'umurokore, bakakubwira ngo tubwire difference bafite, ushobora kuyibura. Kuko cya cyubahiro cy'Imana cyavuye ku itorero, cyasohotse mu nzu y'Imana. Ahantu hose turi n'umwanda, ni ikabodi, ikaba mu rusengero, ikaba mu rugo iwawe kwa tantine, ahantu hose ni ahantu hatuje, ahantu ibintu byose birimo biraguruka, ibintu biri hejuru, biri mu kirere. Dukizwe. Mu nzu y'Imana harimo imitsima. Amen. Harimo imitsima yabejejwe. Haleluya. Mu nzu y'Imana harimo imitsima yabejejwe, apana imitsima ya rubanda. Imitsima uzayikuramo irimo, umunezero uzawukuramo, ariko banza wihane. Banza wihane, uhinduke mushya, uhinduke icyaremwe gishya, bimenyekane, bagutangira ubuhamya naho uri hose, buri wese avuge ngo wow, muri uyu mudugudu harimo umuntu ukijijwe. Amen. Yesu nashimwe. Reka dufata akanya gato imbere y'Imana. Ijambo ry'Imana niryo ritwemeza kandi niryo riduhindura. Kristo ndakwinginze, iri jambo rigira uwo rikoraho, rigira uwo rihindurira seve uyu mugoroba, rigira uwo ryubakira urugo. Iri jambo ritume twongera kukugarukira, ritume tuva mu byo twari turimo twibwira ngo Mwami Imana ni iby'agaciro, ariko twaragutakaje. Ubuntu bwawe ni butubeho kandi bwinshi cyane. Ndasenga Mwami w'abami, abahungu n'abakobwa bateranye mu nzu yawe, buri wese numuhindurire seve, nuduhindurire seve Kristo, nuduhindurire seve. Ukizi seve nizo zizaduherekeza, izi seve nizo tuzitwaza imbere yawe. Amagambo azaba yarashize n'ibindi, nta mafaranga azaba akenewe, nta bavoka bazaba bakenewe, ahubwo hazaba hakenewe seve yacu, abo turiho. Ndakwinginze uhindure inzu yawe, nutubabarire kukumenyera no kukutinyuka, nutubabarire Mwami Imana inzu yawe kutayiha agaciro kayikwiriye, nutubabarire kutita kuri uyu murimo nk'uko wawuduhamagariye kuwukora. Ndakwinginze nutwongera andi mahirwe yo kubana nawe, nutwongera andi mahirwe yo gukizwa, nutwongera andi mahirwe yo guhinduka, nutwongera andi mahirwe yo kukubahisha, nutwongera andi mahirwe tukuvugire neza, nutwongera andi mahirwe kugira ngo duhagarare twemye kandi tudatsindwa n'urubanza. Agakiza kawe karatwegereye kurusha igihe twizereye. Ako gakiza nta wundi wakadushoboza kugira ngo dukore discipline y'agakiza, ni wowe. Nutwongerera umwete, nutwongerera umwete,
wo kwiga ijambo ryawe riduhindure. Nitwongerere umwete wo kwiga ijambo ryawe riduhindure. Nuduhe kurikunda. Urakoze Mesiya, urakoze cyane. Reka dukomere Imana amashyi. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Reka duhe Imana yacu icyubahiro. Ndagushima, ndagushime y'umugambi ufitiye ubugingo bwanjye. Ndagushima Yesu kuzi icyo ndavuga. Ni mu buntu bwawe bwinshi, ni mu buntu bwawe sinyegeranya urukundo rwawe rumara imbeho. Imbabazi zawe, imbabazi
turagushimira umugambi dufitiye ko ari mwiza. Ni umugambi wo kubaho, Mwami Imana tuzabaho, tuzarama, ntacyo tuzaba. Abanzi bacu bazakozwa n'isoni. Urakoze ko kugira Yesu byatumaze inyota. Turagushimira ko turi mu buntu bwawe, turabwumva umunsi ku wundi. Turagushimiye kubw'amahirwe yandi waduhaye yo kuza mu iteraniro. Nimwakire ubuntu bw'Imana, nimwakire ubuntu bw'Imana. Nugendane nabwo ukubeshaho, genda uryame wiseguye. Ubuntu ni bwinshi. Haleluya, ubuntu ni bwinshi. Haleluya. Reka twicare. Mana, ubuntu bwawe ni bwinshi, ni bwinshi. Nunyemerere bwinjire kuri uyu musozi, ugendagende mu ngo zose, bube bwinshi. Abari bafite ibyabacanze nubicangurure, kuko uri Mesiya. Kubw'ubuntu bwawe bwinshi ndabutumye ngo bugere mu ngo zabo, ndabutumye ngo bugere aho bakorera, ndabutumye aho tutabasha kugera. Reka dukomere Imana yacu amashyi cyane. Amen.